Kirazi cyarenze urungano kandi ukaba musaza wa Mose ayangwino bwira imbaga muhozanye kugira impano y'u Rwanda Muhoza wacu wamenyeraga akaboro akahira ubwatsi bw'amatungo kandi agataha kare niwe wandindaga amarira kandi akamenyera isuku none ngo uragiye nzabimenyerwa nande rekeraho kurira ashira agahinda burya muhoza nagiye nk'impunzi cyangwa insahurana burya bazaduha impengazi yo guhamagaza ingoma ikitabona ingoma none ko yimukwezi kubanduye abashumba bakayibwirwa n'umumana burya nyikundura z'ubururu ishoboye imiyonga burya ugira n'ibimwa bibasha urugomero niyo mbaje mu rugo ndeba munsi ndaza butunda nawuzikira kirahiraye kugisha nabiraranye nyikundira kwirera abana kunganira abanyina marira kwezi w'imbondora ijoro dore ububara by'umutisha mutwe amahembe gacana imanzi ay'ikibondo garuka mu gitaramo maze uvuga icyo umuhoza wacu yari amariye umuryango yahoze ari umuhuza ntiyasiganiraga gusura yari intwari yo kwakira abashyitsi kandi akabamenyera amazima kibondo cya mama kandi uriza bw'umuryango burya kimuhoza ntacitse ahubwo agiye kwagura umuryango umuco yasanganywe wo kwakira abashyitsi no kubamenyera amazima nazabikorera n'ahandi ndabizi tuzagura u Rwanda ahubwo yitwije duhanga nyamene yarayumvise muri iyi nzu zuhinze imyugariro wongere rw'inyana ruhinda amagambo nayo nyabutse nkunda ko wibukije umushumba kubona guhindura nayo dore ubwatsi bugari nka nubwo amahindura ubutema menshi nubwo amanzira inzira itemene nka n'urwanyura mu gitambi wawe warukaranwa amanzi abo bari amahambacuri nta pfuramo ariko kandi munanyemerere babyeyi beza tuzicutse zimenye izazi